What twari twatishimye imyaka ibiri guhisa ubi wacu tubimenye ko buriya rwabaye wacu gera nako cameraman cyasabicyurisobanura hano hakabiwange nibindi niko yabije ukunguko niko ibigenza kugira ngo menye ko Imana izakugira neza imanza kwica umudayimoni w'inzara inzara inzara ubwe ntagishoborwa n'amasosi ibiryo bya kinyarwanda hehe niko kibi ibi ushatse gutubura byarya abantu 10 bakuru mushimire kuba yavuze ngamasezerano yacu impuwe na Sekazuba reka tugende duca umugozi ukandagiriwe yego rero ubikigaragaje ubundi president wacu ahantu haraje hari abantu bamanze gukumba kurebaho umwe president zaje ubwo urano ubwo uro mwategure Serine bisigaye no kuzaza akarya akarya ikinigi akarya amaganda nibire byokeje urumva nshaka azantegeke babyotse muri runonko cangwa babyotse ku makarica azashaka yego ahekenye tabindi yego kandi bumura koze cyatura bashimye nk'impuwe rero Imana yabaho umugisha n'abakunzi bayikunda mwese mbasabiye umugisha cyane ntago ari Serine gusa dutumye ubwo n'abakunzi b'impuwe kuko bana bivuze nk'umunyamakuru wo kumbo waba uri muri Amerika ukunda impuwe ni karibu ibirebe biragutegereje nibavuga ireme ry'uburezi ujye uhita wumva Happy Kids School. Happy Kids School ifite abarimu b'inzobere batanga amasomo mu cyiciro cy'amashuri y'incuke ariyo nursery school cyangwa se gardienne tutibagiwe na creche ndetse n'amashuri abanza ariyo primary school mu cyiciro cy'amashuri y'incuke ariyo nursery school cyangwa se gardienne tubafitiye amashuri yose ukora atatariyo baby class middle class na top class mu mashuri abanza cyangwa se primary school tubafitiye kuva mu mwaka wa mbere kugeza mu mwaka wa gatandatu Nuza n'umwana wawe muri Happy Kids School uzamuzanye maboko meza byabarezi b'inzobere muri uyu mwuga. Iri shuri riherereye hari gahanga iruhanda rw'isoko ukase ku muhanda werekeza kuri cricket neza neza imbere y'urusengero rwa DP. Kushaka ibindi bisobanuro wahamagara kuri izi nimero zikurikira. 0788 63 86 83 cyangwa 0788 45 32. Zana umwana wawe ku ishuri ry'icyerekezo cy'ikinyagihumbi. Reka mbwira abantu badukurikiye ku Muhe TV Sekazuba arinda ijambo yavuze. Yambwiye ati nuzu uzagikira icyokeje, mutekera amaganda y'ibirayi abantu bari kubibona ko bumeze neza, menya ndigumira mu Majyaruguru hari. Naryoshye. N'abakunzi bacu, mwumva mushaka ko twongera kugera gusa Sekazuba. Abashaka ko muzaza tukajyana rwose igihe cy'amahoro gitekanye muzaza tujyane tumusore dusangire. Urabona ko bimeze neza. Ibi yubire winjira mu mwuka. Amen. Ntupfe kunanirwa. Ndasiga manuwe. Ubundi hari ikintu bita guhanura wanywe isose bituma unanirwa vuba. Niwe ubona ukabona umuhanuzi aciye umwuka utari warangiza neza. Nijenda ntana kugire neza n'icyo kiriye rero ja mu mwuka bune yava ngo rohonze nitura mu mubiri muzima kabisa n'icyo kiriye ubundi mu diamond kugira ngo menye ko Imana izakugira neza imanza kwica mu diamond w'inzara yego inzara inzara ubwe ntagishoborwa n'amasosi ibiryo bya kinyarwanda hehe niko kibi ibi ushatse gutubura byarya abantu 10 ariko rebo butura birye turi abantu babiri ubwo rero ni bita mu demoni w'inzara uzarebe n'ura mu demoni ni watumye abisirayeli bahindukira Mose umubwira ati nubwo atuvanye twararyaga bakadukubita inzara ibari rero mu demoni w'inzara kujya mu nyako yese ariko ita ubundi kwimenya kwese ajye kungirira neza yaratangiye ariko ubwo hari ibyiza yatangiye kumpereza nk'ibindi arya amaganda nka yori bishi impungure impungure amashimbo nibigori nibira by'amaganda bigaragara ngo umudayimoni jisha Imana yararimenye kuko hari igihe namaze mu bihe iminsi itatu ngiye kwirikisha igice cy'ijana barakinyina mu gice cy'ijana umuntu w'umugabo ko kibura ngo rero Imana imfugura ati umudayimoni namumenye ijisha umudayimoni waramuzubaje ntabwo mba nabyejeje ariko Imana iba yakoresheje izindi migisha nkeza muri kofe nkava nti urakeza nanjye ndajya kugura ikinini ariko ubu ndanabihinze nabihinze byose urabona ngiye mbaraga nabihinze mwaza ngakibatura ari byo mpinze ako biraryoshye kandi Imana yarambwiye ati baragucure ngo ntuhingaga uzapfura indagira ati nzakugaburira urye ku byo bahinga ati niurangiza nawe ubihinga
nange ndahinze dema ntaye aho nguri gisinde ico bitakwatisha nange ndahahinze nzakura nk'abandi kandi nkomeze mvugira Imana arumanuzi umwe bavuze ngo nimurangiza kurya bakabakira bakabakarabye intoki umujye mugenda mwose bibugisha reka sige manuye nge oya uhanora anora tu suvuze ngo rikwatisha uko Imana yavunjemo inzu mikagari yawe niko no mpatuga ni hereje cyubahiro sheri hereze Imana icubahiro turabubonye na watanduga ni umwe gusa yego Imana yongiye hundi kubera mwatugaburiye yabe mbwiye ko zampimere mayo guhinga mibirayi amen uwo twari twatishe imyaka ibiri ubwo isubi wacu itubimenye ko buriya rwabaye wacu gihera nako kameramani yashye sabituri so sabicubanura hano hakabi wanje nibindi niko yabije uko nguko niko ibigenza baramubwira ngo nindushe ngo nindushe isanzu yindi ukora mona ko yarusha ari umwana yabaye imfubye ari mutoya none yabaye mutunzu sha ni mutoya none abona ukuntu angana urumva asigara ari mu mwuka mu nsigaho ze guhantu akamenya ngo ni mu murima uko nabonye inzu ariko nakubwiye ngo buriya ibintu byose ugeraho aba ari imbaragaza mugore wanjye afite n'isangisho ryicaga abadayimoni nijye kuri rado bamwakura ndi kubwiriza kuri yose musanze baravuze ngo impano yawe ni iyi abwira abanyamakuru ati impano yanjye ni iyo gusenga kuko nanjye umugore wanjye arasenga nkumva nta dodana ari kugonga nkumva isangisho ryari kugenda kabisa murabana bigambana ikindi cya kabiri ni n'umuganga buriya abantu bagiriwe nabi areba nako kanya yuko mbese iwe agendaga kibona yigendera gake atagira muri afite impano nyinshi ni umuganga umuntu wagiriwe nabi gusuzuma ko bakwangirije nako kanya kuguha imiti neza nako ari benshi bagiye bakirira hano nkasenga nawe akabaha imiti akabacira ya miti nane kwa muganga ntibavura uburozi ariko yarasengaga nawe akagira nk'uburyo tugasanga ibintu byose birikoze kingiye kuri icyo avuze nimero yawe 078 yivuge rero kandi ngo 8900 470 yego niyo ni ya sheri wanje yego 078 409 470 umuntu bahumanije nako umuntu bangirije ako kanya ko zareba sekazo yazamwisenyesha nje ndasenga wa abari ari guhereza umuti nuko tubikora mani kumugisha reka tugire kameramani na watakugira mu moya aze yicare dusangire kamera ma wakwicara koko batagira ngo yaje wenyine cyo kirecokeje kari cawe nabo nagikora eh urabona ko takimubiki ngiki ni cyangwa nakirya abantu rero batubonye twasezi kwa Sekazuba ntabwo twahageze ngo batwicishe inzara nta n'ikibazo kindi cyabaye urabona ko umudayimoni rwose bamugutuye natwe twaje turicara turarya turatimaje menya tutari gusubira i Kigali n'abandi nyeka natanga karibu nubwo atari iwanjye nkabashimira nabaga ngo ni karibu kwa Sekazuba imiryango irafunguye Daimoni w'inzara arapfuye none ko bimeze neza reka tubashimire mwakoze Imana ibe umugisha murakoze namwe wenda arije bashaka arije umuntu yaba adashoboye guhamagara ashaka gukoresha WhatsApp iyo umugore itabonetse akoresha n'iyanjye nanjye ni 0785 5031 mu nomero ubuze madamu kuri iriya wampamagara kuko ihora kuri WhatsApp kandi tubashimire nk'impuwe bari kugira ngo murebe ko ibire nahoraga ndacuranga ntimuze ngibi mbibwira Serine rwose waza ariko mushimire nawe kamushimire nk'umuyobozi w'iki kinyamakuru mushimire kuba yavuze ngo amasezerano yacu impuwe na Sekazuba reka tugende duce umugozi w'ukandagiriwe rero bikigaragaje ubundi perezida wacu ahantu araje hari abantu bamanze gukumba kureba aho perezida azaje ubwo buranugura umwategure Serine bisigaye no kuzaza akarya akarya ikinigi akarya amaganda n'ibire byokeje urumva nshaka azantegeke babyotse muri runonko cyangwa babyotse ku makarica azashaka ahekenye nta bindi kandi bo murakoze cyane turabashimiye nk'impuhwe rero Imana ibahe umugisha n'abakunzi bayikunda mwese mbasabiye umugisha cyane ntabwo ari Serine gusa dutumiye ubwo ni abakunzi b'impuhwe kuko banabivuze nk'umunyamakuru wo kumbuhwe waba uri muri Amerika ukunda impuhwe ni karibu ibi birebire biragutegereje waba uri Buraya ukunda impuhwe dore birebire biragutegereje yewe nta tufite kwizera ko igihe uzazira cyose iyo dusenga izacisha uburyo niba umusoto tubibona ibyo kuguha kabizaboneka murakoze amen turatumika
Celine turaza kumubwira uko byatugendekeye. Kiza tugenda dufite n'ibimenyetso. Araza kubibona kandi awe tumuhaye karibu. Kandi nange ngenda no kuri rya jambo riva ngo niba basura nimo bakire bazajya kubara n'umukungu wanyore tuje tutinye. Umugize nka nguri cha. Kuko iki kinyamakuru ni cy'abarokore, ni cy'abahanuzi, ni cy'umupastori, ni cy'abakozi b'Imana. Ubwo rero uretse namwe abakozi b'Imana n'abatarimwe turabakiraga. Rero ingeso twatojwe no kuba ngo sheri, nubwo twaba turabirarira, tubisangire n'abashitsi Imana iri yeranje ko turarya nimugoroba nuko dukoraga twewe. Ngira ngo wenda wabonye abana bari hano. Nje usanze hano nijoro turi kurya, ugira ngo nikorari yaserutse ndi kugaburira. Bari abana mfitemo abana bane gusa, mu bantu 11 baba bari hano. Rero n'abana Imana yambwiye ngo ntuzitoze kugabura abantu ariko ufite byinshi, ahubwo no muduce nzaguha uzitoze kugabura abantu. Burafite abana b'imfubyi, ari umuntu wari umwana wawe uvuga ngo mubyibe mu mwuka no mu mufuka. Uriya mwana bamuteye inda afite imyaka 16. Umugabo wamuteye inda aramutoroka, nyirakuru yabanaga nawe aramwirukana ahungira hano ku mudugudu w'ubuhungiro. Ubu aba hano, dore yaje umwana afite ameza, ni ubafite amezi 11, aragira 11. Hari abandi bakobwa b'imfubyi baba hano, hari abasore b'imfubyi baba hano, uyu baterani hano ku meza. Mbese ejo bundi umunyamakuru bikemo yarageze aratangara, usanga ari abana, ariko Imana yambwiye ati ningwi ikiro cy'umuceri uzagisangire nabo. Koko ndashimira Imana impaga agafuka k'umuceri kaje gushira, ni kuvuga ngo ndabajya ntibari abana niyemeje nkabonizanya kandi none dore na kintu giturayiriye. Nuko rero Imana avuga tuzitangira kwitoreza muri duke, tutazitoreza muri byinshi, ubundi ijisho rizaga uribona kare. Rero n'umuntu uzaba umunyabuntu atangira no muri duke, ntabonye abakecuru bari gutanga ubuhamya se, natangiye kubana nabo nciciye bugufi. Ejo ningira n'ejo nzakomeza kubana nabo. Yego, turabashimiye. Kwa Sekazuba ni ibirori, niko navuga. Badayimana ibahe umugisha. Nabonye witurije ariko ubitse ibintu byinshi cyane bikomeye. Imana iguhe umugisha kuba watwakiriye, kandi Bibiliya yaravuze ngo umugisha Imana itanga ni amahoro. Yego, murakoze. Imana ibahe umugisha. Murakoze, koze kurya umuganura hano. Nibavuga ireme ry'uburezi, ujye uhita wumva Happy Kids School. Happy Kids School ifite abarimu b'inzobere batanga amasomo mu cyiciro cy'amashuri y'incuke, ariyo nursery school cyangwa se gardienne, tutibagiwe na creche ndetse n'amashuri abanza ariyo primary school. Mu cyiciro cy'amashuri y'incuke ariyo nursery school cyangwa se gardienne, tubafitiye amashuri yose ukora atatu, ariyo baby class, middle class na top class. Mu mashuri abanza cyangwa se primary school tubafitiye kuva mu mwaka wa mbere kugeza mu mwaka wa gatandatu. Nuzana umwana wawe muri Happy Kids School, uzamuzanye maboko meza y'abarezi b'inzobere muri uyu mwuga. Iri shuri riherereye hano Gahanga, iruhande rw'isoko, ukase ku muhanda werekeza kuri cricket, neza neza imbere y'urusengero rwa DP. Kushaka ibindi bisobanuro wahamagara kuri izi nimero zikurikira: 0788 30 66 83, cyangwa 0788 45 32. Zana umwana wawe ku ishuri ry'icyerekezo cy'ikinyagihumbi.